nkuye kure kurese hari amuzaga okay imana reka mbivuge gutya imana igiye ndikora ibintu bitandukanye ndibuka kera nari ndi umuntu udashobora kwigurira ishati urumva cyangwa nigurira ipantaro cyangwa inkweto nange ngo nambare numve ko mberewe kuko cyangwa se numve ko nambaye ariko uyu munsi wa none imana igenda ibikora igashyiramo inyoroshyo nkabibona nkambara nkaba nanambika n'undi kubera ko hari ibyo yakoze nyine ku buzima bwanjye bitewe n'aho navuye ngenda yishimira icya kabiri yakoze se kuba byonyine ndiho sibyo kuba indinda nta kiguzi na kimwe ntanze atari uko mfite abazamu ahombe icyo nacyo nicyo kwishimira nashaka kuvuga mu bintu bikomeye by'ahantu Imana yagukuye hatoroshye urumva iki ngicyo cyambara rutubwiye kirakomeye ndashakamo nk'ibindi nka bibiri by'ahantu Imana yagukuye kuko ari abantu badukurikiye badashobora bashobora kumenya bari bakuzi kera ubu bashobora kukubona bakavuga ngo ari ahantu Imana yagukuye ibyo bintu rero bari bakuzi muri ibyo ngibyo ntazi bashobora kumenya urugendo rw'ahantu Imana yagukuye nabo bikaba byababa byagira icyo bibamarira bakagira aho bava bakagira n'aho bagera ndagira ngo dusangize rero mu byo bintu usugaze ibindi bintu bibiri kugira ngo abantu bamenye neza aho Imana yabaragukuye ndaho kugira icya kabiri nibyo ndatangiriyeho mvuga ngo yarankijije hari kundi hari uburwayi umuntu arwara akagira kwiheba muri we sibyo kuba nabwo yarankijije rero ubwo burwayi nabwo ni ikindi gihamya icya gatatu navuga ni uburyo Imana ikugirira neza utari ukugirirwa neza urumva nk'ahantu ni urugero nimba yarankuye narabumbaga nk'amatafari ariko naranayabumbye sibyo nkaba narahingiye abantu sindi umusore ntundeba se nahingiye abantu ubu ntabwo umuntu yashobora kubyumva yuko nigeze kujya guhinga nkahingira amafaranga 500 inzira igihumbi ntizizashira iyawe itabonetse kandi niyo zashira Imana ifite ubundi buryo ifite ubundi buryo kuko ishobora byose humura ntiburu kwigenza inzira igihumbi ntizizashira iyawe itabonetse kandi niyo zashira Imana ifite ubundi buryo ifite ubundi buryo kuko ishobora byose wakira gakiza mwaka 2017 uza kwinjira mu buhanzi ute ese ubundi ubwo buhanzi bwo bwaje bute ndibuka hari igihe najya gusenga Imana ikazi kasanga ikambwira ngo ugize umukozi wanjye ibintu byinshi cyane nyine yagendaga imbwira ariko simenye ibyo ari byo 2018 nibwo natangiye kujya numva inspiration y'intuze y'indirimbo naryama nkarota ndi kuririmba gutyo bikarangira akaba n'igihe noneho byazaga nkabyuka nyine ndibuka najyaga nkora akazi k'ijoro ku manywa rikaba aribwo nduhuka noneho ku manywa iyo naryamaga numva indirimbo ziraje noneho narabyukaga narifite akamashini nkandikamo izo ndirimbo nkazandika namara kuzandika nyine kugira nk'iryamira nk'iruhukira nuko byagiye biza ariko nkumva kuzandika nkumva ntabwo nzi impamvu yabyo ariko nyine ngiye ibije nkabyandika ariko ntazi impamvu yabyo ntabwo nari nzi ko nabo umuhanzi oya ntabwo nari nzi ko nabo umuhanzi ko kera ndibuka najyaga ndirimba hari umusore wabaga mu rugo naririmba akavuga ati cyabikoze pe ni wowe uzajya uririmba indirimbo z'agahinda akajya mbwira nzajya ndi nyine ngo mbereranye no kuririmba ariko indirimbo z'amaganya cyangwa agahinda nyine numva ntabwo birimo biza neza ariko nyuma icyo gihe 2018 nkitangira kwandika indirimbo numva nabwo ntabwo nari nzi umurongo wabyo narazandikaga nkazibika ariko nyine nkumva ziranzamo nkajya mpora ndirimba ariko ntazi impamvu yabyo 2020 rero nibwo igihe cyageze ndangije mfata igihe cyo gutekereza ndatekereza ariko se kuki Imana yakoze bino bigakora na biriya ubundi yashakaga iki ndangije nza kujya zimwe muri za ndirimbo najyaga nandika nibuka amateka
bitambisanisha n'iyo ndirimbo sanga neza amateka y'uburyo nabayeho cyangwa se yahantu navuye yuko Imana yagigira ingirira neza y'uburyo yagiye inzamura mu rwego mu buryo butandukanye ndavuga nti ino ndirimbo reka njye kuyisohora numve noneho ejo bundi mu kwezi kwa 12/2023 nibwo jambo isoko ryubyutse ryagarutse muri jyewe rikomeza riza cyane cyane nyine rimpata rimpata ndaje ndavuga nti rero isoko ryubyutse nta kindi kintu nabona nakora muri byo sibyo reka mbikore gutya mbiteguremo igitaramo kibisoko y'ubyutse ariko yo kumurikira abantu indirimbo mfite zizajya kuri album nise inzira igihumbi choice inzira igihumbi ni indirimbo irimo iza urumva iyo ndirimbo irimo ubuhamya bwishi iyo ndirimbo irimo ubuhamya bwishi itanyita inzira igihumbi ni nayo izabigize iyo album kuki si iyo ndirimbo yaje inzira igihumbi byaje bite ndibuka hari abantu twakundaga kugendana bari inshuti zanjye nyine dore noneho mu kugendana tukajya tugenda duhana amayide nyine tuganira kuko urumva twaragendanaga ariko akenshi twagendanaga mu bikorwa byo gusenga noneho mu bikorwa byo gusenga tukajya twicara tukibaza se ubundi Imana ni gute yakora ibintu kugira ngo buri muntu wese yakire kubohoka sibyo ariko twajya tuganira tukavuga ati nyamara Imana ibifite uburyo igenzamo ibintu twebwe tutazi then noneho ni naho inspiration yavuye ndanandika indirimbo yita inzira igihumbi ariko kugira ngo ize urumva ya magambo twagenda tuganira hari igihe cyagiraga urumva sinabyita nk'inzozi cyangwa se sinzi ukuntu byagendaga nkumva byagarutse nijoro nkumva ndi kuririmba iyo karasi iyo ndirimbo nkumva ndi kuyiririmba. Yesu ashimwe, nizere ko muguwe neza cyane abadukurikiye kuri gusengarwa. Nizere ko mukomeje kugenda mugira ibihe byiza. Ngiye ndi Dieudonné Imana ishimwe, akaba ari umugabo Imana yavuze ibintu bikomeye kandi azagera ku bintu bikomeye. Ndi kumwe n'umusore hano agira ngo ni umusore w'umuhanzi nk'uko muri kumureba, afite byinshi aduhishiye, afite byinshi muzanye. Ni umwe mu bahanzi abo muri iki gihugu kandi bamaze kugira byinshi bageraho cyangwa se umaze kumva afite commitment yo kuba ibintu by'Imana bimurimo, afite kuba yakorera Imana. Ndagira ngo atangira twibwira. Uraho neza, watangira twibwira. Uraho neza. Amazina yanjye nitwa Vales Bazi, niyo amazina y'ubuhanzi ariko amazina ababyeyi banyise ni Vales Bazabaye. Ndi umukristo, nkunda Imana cyane nawe yaremye. Nkaba nishimiye kubana nawe mu kiganiro. Kubana na Dieudonné byo ni umugisha cyane ukomeye, ndabishimira Imana. Murakoze cyane. Nagira ngo mbere y'uko dutangira neza ikiganiro utangire udusengera kugira ngo turagize Imana iki kiganiro tugiye kuba dukora, ariko kandi kugira ngo n'abadukurikiye nabo barusheho gukomeza gufashwa. Byiza cyane ko ibintu byose umuntu agiye gukora atangiza isengesho. Data twese wo mu ijuru, Imana ikiranuka, Imana y'urukundo, Imana y'imbabazi, wera wa Isirayeli, ushobora byose kandi usumba byose, tugushimiye uyu mwanya utugejejemo, tugushimiye umwanya uduhaye, tugushimiye ko waturemye, tugushimiye ko wabanye nange Data aho nagendaga mu nzira, murengezi muzima nk'abasanze n'aba bavandimwe bahumeka mu kabazi. Ibyo turabigushimiye ku izina rikomeye ryawe Yesu. Mana nziza rero y'ukuri, tukuragije iki kiganiro, turagutumiye kugira ngo ubanemo natwe, wohereze umwuka wera Data atuyobore, kugira ngo imbaraga z'ijuru zitukikize kandi ubwiza bwawe Data bugaragare kuri twebwe. Igitinyo n'igikundo cya Data bitubeho, maze ukomeze kugira neza Data, utugirire ubuntu, ubwo tukugireho umugisha rero Uwiteka. Reka akomeze guhira imirimo y'amaboko yacu. Turagushimiye kubw'ibyo rero Uwiteka, nukomeze kuganza icyubahiro cyawe cyohereje n'iteka ryose. Amen. Urakoze cyane Bazia, nizere ko namwe muguwe neza cyane ku isengesho ryiza atugejejeho. Ndagira ngo noneho wongere utangire utwibwira neza, utubwira usengera, utangire utubwira amavu n'abavuka yawe. Ese waje gukizwa ryari? Waje gukora ubuhanzi ryari? Turakwakiri. Ndashima Imana cyane ko yampaye kuvukira mu Magepfo, akarere ka Huye, ubwo ni muri Butare. Umunsi wa none abandi muri Kigali.
navutse ariko ndumva atari ngombwa kuvuga igihe navukiye. Ok, naje kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza wanjye muri 2017, ariko mbere yaho najyaga ngenda senga Imana ikajya imbwira ibintu, ariko urumva nari ntarakomera mu by'agakiza cyangwa sinari ntarakomera mu byo kwizera, narajerajeraga nyine namwe murabyumva. Ariko 2017 ubwo naje gufata umwanzuro numvira Imana, sengera mu itorero rya DP, niho nkorera umurimo, ndi umuririmbyi, ndi n'umuhanzi, ndirimba muri korali Kinyinya, ariko ndi n'umuhanzi ku giti cyanjye, cyane ko ibyo Imana ishoboje ndabikora. Niki cyari cyaratumye utakira agakiza mbere? Niki cyari cyaratumye utiyegurira Imana mbere nk'uko waje gutera intambwe mu 2017? Ok, biterwa na byatewe n'aho navukiye. Mu rugo n'abakatolike, njyewe urumva umunsi ndi umurokore n'abakatolike. Ntabwo navuga ko abagatolika atari aba badakijijwe, ariko mu buryo bw'idini singira muri ADPR. Iki cyatumye ujya mu itorero rya ADPR ngo ari ibibazo? Ni byinshi cyane, kuko ndabyibuka muri katolika iyo twajyaga gusenga padiri yahagararaga imbere akavuga ibintu katolika yahoraga ivuga, njye numvaga ari ibintu byisubiramo kenshi. Noho rero ngeze mu barokore sanga ufite urumva agiye nkiri no muri katolika, ntabwo nari nzi ngo bibira n'iki cyakwisoma n'iki, nari nzi ko padiri ari budusomera bibiliya. Ariko mu barokore cyangwa se muri ADP, wowe ubwawe niwe wifatira Bible, ufata Bible ugasoma ukamenya Imana, nyine bituma nsobanukirwa cyane kurenza. Gusa nabo ntibanyumve nabi, kuko icyo wizeye imyizerere yawe niyo iguhindukirira icyo wizeye. Nuwuhe musaruro wakuye cyangwa se n'ibihe n'ibiki bidasanzwe wakuye muri ADP? Ok, cya mbere ku giti cyanjye, bitewe n'uko katolika bayibamo nabo buzura umwuka, hari abuzura umwuka, ariko ngeze urumva nari ntarabisobanukirwa. Ariko ngeze muri ADP nagiye menya Imana kurushaho kurusha uko nari nyizi mbere. Nagiye mbona Imana na mbere ari Imana y'imirimo, kuko yagiye indengera. Ariko ngeze muri ADP nibwo nasobanukiwe Imana nyakuri, Imana nyine cyane kurenza aho nari ndi. Reka mwibariza iki kibazo, niki cyatumye ufata decision? Wavuze ko ari umukristo usanzwe uri kugenda wivugiye ko wajarajaraga, niki cyatuma kujarajara, niki cyatumye ufata icyemezo none ukavuga utereka nkizwe nkijijwe? Icya mbere nari mfite sister yajyaga ambwira tujye mu bintu, yari afite korali yabarizwagamo icyo gihe, akambwira nzajye kumuhereza, ariko mba ntabwo mbishaka, mba ntabwo ari umuhamagaro wanjye kumuhereza. Noneho nyuma yabwo rero nibwo najyaga njya gusenga hirya no hino ku misozi. Ariko urumva nubwo najyagayo hari igihe ugira ikigare kikaba cyiza, hari n'igihe ugira ikigare kikaba kiba, ariko nshima Imana yuko ikigare nagenderagamo cyari cyiza, kuko cyari kinyerekeza ku musozi nkajya gusenga. Ubwo rero muri uko gusenga kose numvaga nta mwanzuro wabyo mfite, ariko nyuma hari indwara nigeze kurwara, ntabwo ndi buyibabwireho noneho nyirwaye nanyimara igihe kinini cyane. Mu kuyimarana igihe kinini, rimwe tuza kujya ku musozi ahantu gusenga, tugezeyo nibwo numvise Imana ivuga. Umuntu araza kwa kundi batanga ubuhamya, nawe urabizi, umuntu atanga ubuhamya avuga ukuntu Imana yamugiriye neza, avuga ukuntu Imana yamukijije, noneho nanjye nta mfite icyifuzo, uvuga ngo Imana ubutaha ninjya gusenga nanjye nzazana kiriya cyifuzo cy'uburwayi, hari nanjye uzankiza. Nibwo nguko byagenze rero, Imana ibikoze, numva ntacyatuma ntakomeza gushika amahugu, mpita nkomereza n'ibyo ngibyo. Wagiye ku musozi Imana yaragusubije? Nagiye gusenga ku musozi ahantu ndangije njyana cya cyifuzo, kuko nari mfite cy'uburwayi. Burya Imana ivuze umuntu arumva. Imana yaravuze ndumva, numva ni njyewe rwose, atari kwa kundi ngo umuhanuzi yaje, atari kwa kundi ngo runaka yaje gukoraho ngo arakubwiye ngo Imana ivuze ibi niba. Nge numvise Imana ivuga mu rusengero, ivugiye mu kanwa k'umuntu wari uyoboye gahunda,
icyo gihe numva ni giye ibwiye numvisha ari giye ibwiye rero nyine urumva iyo ukiri umwana mu mwuka ufite gushidikanya kwishi ese ko kubona igiye imana cyangwa nundi ariko nkumva ijwi rirambira ngo ni wowe rampamiriza noneho rero maze rimaze kumpamiriza gutyo ndataha ndabati imana nimba ari byo koko uyu munsi bya bindi byajyaga bibaho ntibibeho ndangije burakeye burije numva nta kibazo bigenda neza ndangije ndavuga nti iriya ni ya mana nuko natangiye gusenga urumva hari aho byavuye ndangije mfata umwanzuro gutyo nta nubwo wasubiza inyuma ngo mbyumve icyo ngicyo nicyo cyatumye ukizwa neza oya urumva ariko nicyo kiri mu bihamya binyemeza ko imana nyine ku imana ibaho kandi cyane urumva ariko si icyo cyonyine ntabwo ari icyo cyonyine kuko kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza ni ukugira ibyo ureka ukagira ibyo ufata si byo urumva rero muri urwo rugendo hagiye hazamo ibintu byinshi cyane wakira agakiza mu mwaka 2017 uza kwinjira mu buhanzi ute ese ubwo buhanzi bwo bwaje bute ndibuka hari igihe najya gusenga Imana ikazi kasanga ikambwira ngo ugize umukozi wanjye ibintu byinshi cyane nyine yagendaga imbwira ariko simenye ibyo ari byo 2018 nibwo natangiye kujya numva inspiration y'intuze y'indirimbo naryama nkarota ndi kuririmba gutyo bikarangira akaba n'igihe noneho byazaga nkabyuka nyine ndibuka najyaga nkora akazi k'ijoro ku manywa rikaba aribwo nduhuka noneho ku manywa iyo naryamaga numva indirimbo ziraje noneho narabyukaga narifite akamashini nkandikamo izo ndirimbo nkazandika namara kuzandika nyine kugira nkiryamira nkiruhukira nuko byagiye biza ariko nkumva kuzandika nkumva ntabwo nzi impamvu yabyo ariko nyine nge ibije nkabyandika ariko ntazi impamvu yabyo ntabwo nari nzi ko naba umuhanzi oya ntabwo nari nzi ko naba umuhanzi ko kera ndibuka najyaga ndirimba hari umusore wabaga mu rugo naririmba akavuga ati cyabikoze pe ni wowe uzajya uririmba indirimbo z'agahinda akajya ambwira nzajya ndi nyine ngo mbereranye no kuririmba ariko indirimbo z'amaganya cyangwa agahinda nyine numva ntabwo birimo biza neza ariko nyuma icyo gihe 2018 ngitangira kwandika indirimbo urumva nabwo ntabwo nari nzi umurongo wabyo narazandikaga nkazibika ariko nyine nkumva ziranzamo nkajya mpora ndirimba ariko ntazi impamvu yabyo 2020 rero nibwo igihe cyageze ndangije mfata igihe cyo gutekereza ndatekereza ariko se kuki Imana yakoze bino bigakora na biriya ubundi yashakaga iki ndangije nza kujya muri zimwe muri za ndirimbo najyaga nandika nibuka amateka mpita mbisanisha n'iyo ndirimbo sanga neza amateka y'uburyo nabayeho cyangwa se y'ahantu navuye y'ukuntu Imana yagiye ingirira neza y'uburyo yagiye inzamura mu rwego mu buryo butandukanye ndavuga nti ino ndirimbo reka njye kuyisohora numve yagukuye rero yankuye kure kurese hari ameza okay imana reka mbivuge gutya imana igiye ndikora ibintu bitandukanye ndibuka kera nari ndi umuntu udashobora kwigurira ishati urumva cyangwa nigurira ipantaro cyangwa inkweto nange ngo nambare numve ko mberewe kuko cyangwa se numve ko nambaye ariko uyu munsi wa none imana igiye ndibikora igashyiramo inyoroshyo nkabibona nkambara nkabananambika n'undi kubera ko hari ibyo yakoze nyine ku buzima bwanjye bitewe n'aho navuye ngenda yishime icya kabiri yakoze se kuba byonyine ndiho sibyo kuba indinda nta kiguzi na kimwe ntanze atari uko mfite abazamu ahombe icyo nacyo nicyo kwishimira nashaka kuvuga mu bintu bikomeye by'ahantu Imana yagukuye hatoroshye urumva iki ngicyo cyambara rutubwiye kirakomeye ndashakamo nk'ibindi nka bibiri by'ahantu Imana yagukuye kuko ari abantu badukurikiye bashobora kumenya bari bakuzi kera ubu bashobora kukubona bakavuga ngo hari ahantu Imana yagukuye ibyo bintu rero bari bakuzi muri ibyo ngibyo ntazi
bashobora kumenya urugendo rw'ahantu Imana yagukuye nabo bikaba byaba byagira icyo bibamarira bakagira aho bava bakagira naho bagera ndagira ngo dusangize rero mu byo bintu usugaza ibindi bintu bibiri kugira ngo abantu bamenye neza aho Imana yabaragukuye naho kugira icya kabiri nibyo ndatangiriyeho mvuga ngo yarankije hari kundi hari uburwayi umuntu arwara akagira kwiheba muri we sibyo kuba nabwo yarankije rero ubwo burwayi nabwo ni ikindi gihamya icya gatatu navuga ni uburyo Imana ikugirira neza utari ukugirirwa neza urumva nk'ahantu n'urugero nimba yarankuye narabumbaga nk'amatafari ariko naranayabumbye sibyo nkaba narahingiye abantu sindi umusore ntundeba se nahingiye abantu ubu ntabwo umuntu yashobora kubyumva yuko nigeze kujya guhinga nkahingira amafaranga 500 sibyo nkataha muri ayo 500 urumva 500 y'icyo gihe ndatekereza hari muri 2016 nibwo nahingiraga abantu kandi ibyuka ko hari umusore mugenzi wanjye twariganye urumva tumaze kwigana we aza kuva mu ishuri aragenda aracuruza biramuhira najyaga njya kubagarira ishyamba nibyo nabyo ni ibihamya uyu munsi wa none ndi Kigali nta musirugo nta ruguru y'inzu ntaki ntaho najya kugira ariko Imana imbeshejeho ndayishima rero urashima kwikubeshejeho ibyo ngibyo nyuma yuko se bakubwiye ngo wabasha kuri imidirimbo z'amaganya izo ndirimbo z'amaganya nizo wajya uririmba waje kuri imidirimbo z'Imana ndabyibuka icyo gihe byari nko muri 2005 nimba atari 2003 2005 reka ndigire 2005 icyo gihe uwo muntu ambwira gutyo kuko twarirwanaga cyane yari inshuti yanjye naje kuza kuririmba iz'Imana urumva narakijijwe sibyo maze gukizwa nkajya ngenda nakira ubutumwa Imana intumyeho abantu gutyo sikumbira ko nzaba umukozi wayo ariko nge numva ni ibintu bisanzwe biri aho ngaho ntabwo nari nzi gukorera Imana ngo niki urumva nabonaga abapasiteri aribo bakorera Imana nkabona abapadiri nibo bakorera Imana numvaga ntazi inzira bizacamo noneho icyo gihe muri 2018 nibwo nakubwiye ko nigeze najyaga ndyama nkumva indirimbo ziraza ntabwo nigeze ngisha inama mbaze ntese ko numva indirimbo ziza byagenda niye mpamvu ya zarazaga nkumva amagambo araza y'Imana nkumva nyine nkabyandika noneho nabyandika nkaza kurota ndi kubiririmba neza noneho ndi kuririmba nibwo nubwo buryo byajemo urumva naje gukora indirimbo ya mbere urumva naje guteranya bya bintu byose nandikaga sibyo indirimbo ya mbere ndayikora ya kabiri ndayikora ya gatatu urumva muri izo indirimbo zose nagendaga nandika ariko nabwo nari ntarasobanukirwa ko ari indirimbo nararirimbaga ariko nkumva nta CS bifite uburyo biri ku murongo noneho igihe kigeze rero 2020 nibwo naje kwicara nijoro kigiye ndibuka nari nasenze nari ndi musenga hari icyo gihe hari mu masaha 9 umuntu arampamagara urumva gusenga ukumva ijwi ry'umuntu noneho nta muntu muri kumwe mu nzu biragoye kugira ngo ubikurure bibaza se umuntu ampamagaye ari hehe sibyo maje kubyumva gutyo nibwo iryo jwi ryambwiye ati iki ni cyo gihe cyo gukora kwawe ndibaza nyine numva ntabwo mbizi ibyo ari byo ariko urumva nubwo nabimara namaze igihe mbitekerezaho ariko yandirimbo n'ubundi ihari urumva iyo nakoze bwa mbere yari ihari hari n'izindi nyinshi nagiye nandika mu makayi nyine ntigeze nitaho ariko iyo ngiyo yo yari ihari umuntu anyibutsa ko yambereye ibyiringiro nyine ni byinshi cyane ni byinshi yambereye ibyiringiro iki n'iki ukuntu agiye andinda iki n'iki nungiye subije amaso inyuma ndavuga nti ni Imana yabivuze ni nayo yabikoze kuko cya gihe iryo jwi ryarambwiye nyine ryanyibukije ukuntu Imana yambereye ibyiringiro n'iki n'iki nza kuza kureba muri mashini ahantu nari naranditse urumva ngiye mbere numvaga nzaba nyine numvaga hari inzozi abana bagira sibyo numvaga nzaba nk'umukinnyi wa filimi cyangwa w'umupira w'amaguru sibyo ibyo by'indirimbo kuririmba numvaga sinzi uko nabivuga ntabwo nabyumvaga neza ariko nyuma yabwo icyo gihe iryo jwi risanze rinyibutsa uburyo Imana yambereye ibyiringiro iki n'iki ukuntu yankuye ahantu ikaba ingejeje aha
ndangije ndavuga ariko iyi ni irino sho ndi kumva no ndi kuvugana nawe cyangwa ni Imana ne icyo gihe n'ubu ndabyibuka ahantu nari ndi nakoreraga umugabo urumva covid yari maze guteza nkorera umugabo murariliza ahantu nakoraga kuko nari mbere na mbere nari umushefu ahantu uwo mugabo twarakoranaga ariko ndi umushefu w'ahantu yarafite fast food rero noneho nyuma baje gufunga arambira ati rero nta muntu mbona nakwizera wundi sibyo jya kunkorera hariya hari akukabari ubari kujya uba noneho hano ni nzajya ngukenera nzajya nguhamagara uzubafashe ngo ngenda gutyo aho ngaho kukabari ahaba nk'umuzamu kajya mbirirwa nyine nka narara urumva akaba ariko kazi kanjye noneho naho iryo jwi ryaje kumusanga icyo gihe ndangije ndavuga nti okay nimba iri jwi rije rikambwira gutya negura ka kamashini njya mu soma mere hejuru ibintu byose nagendaga nandika ndaza kuko nsangamo ayo magambo ya mbere ibyiringiro n'iki n'iki byose mbisangamo ndavuga nti iyi ni Imana byange bikunde niko gufata umwanzuro rero njya gukora indirimbo ya mbere nagiye no kwikora nta na repetition yabyo nzi turirimbira nagiye kwikora nta repetition nakoze nta nubwo nari nzi ngo bivahe bijyahe nahise n'ubundi nahise nyita ibyiringiro Jacques Callas cyangwa nyiririmbe yose nizeye ijambo wowe wambwiye ko nta na rimwe nzigera nkorwa n'isoni ibyiringiro byanjye biri kuri wowe kandi nzi neza yuko nababariwe umutima wanjye wuzuye umunezero kukumenya ni iby'igiciro gikomeye ibyiringiro byanjye n'umusaraba ndashima Mwuka Wera wamenyesheje umukiza wanjye akanyobora iby'agakiza ke ibyiringiro byanjye n'umusaraba ndashima Mwuka Wera wamenyesheje umukiza wanjye akanyobora iby'agakiza ke inzira y'agakiza ke urakoze cyane iyo niyo ndirimbo wahereyeho ukimara kuyisohora feedback zari zimeze gute nagiye numva abantu bampa akuraje bambwira ati komerezaho ba rimwe urumva ntabwo nubwo nayisohoye nubwo namaze kuyikora nahise nyishyira hanze oya urumva narayigumanye muri make ntabwo nakumva ko ari ibintu nari nkoze ngo ntangire kubishyira hanze bimenyekane bimenywe n'abantu bose oya ahubwo najyaga nicara rimwe na rimwe nkayishyiramo nko muri radiyo nkayumva namara kuyumva nagiye numva abantu nyine bakajya basanga aho ndi we ndirimo bakambwira ati ino ndirimbo ni iyanjye nyine ubwo nka rimwe na rimwe nanagiraga n'isoni zo kuvuga ko ari iyanjye kandi ari jye wayikoze urumva navuga ngo ni iyanjye bagatangara bakambwira ni iyawe nti burya si uri umuhanzi nti n'igihe tumaranye ati none se wabitangiye ryari ndavuga ati nta gihe gishize ni muri ino minsi ati none se burya twajyaga tubana iyi ndirimbo uyigira ati nari nyifite rero rimwe na rimwe bakanyakuraje bakambwira ati kuraje akaba n'ubundi numbwiye ati nari nzi ko ariyo mu gitabo burya najyaga numva ivuga nkagira ngo niyo mu gitabo abandi ntabwo ariyo mu gitabo niyanjye n'igihe wayanditse ni nanjye wayiririmbye nyine bikabatungura bagenda banyakuraje nyine gutyo kugera ubwo nkozi ya kabiri ya gatatu kugeza n'uyu munsi maze kugira indirimbo umunani hari album se waba ufite album ndategura kuzayimurika mu minsi iri imbere ariko ubu ngubu ndi gutegura uburyo nabishyira ku murongo album nkazayikora kuko hari indirimbo ebyiri ziriho nanditse nshaka kuzashyiraho ntarashyiraho amakuru ufite ni uko uri gutegura n'igitaramo tubwire ko icyo gitaramo cyawe utubwire n'icyatumye noneho cyagupushinze gukora icyo gitaramo
igitaramo ndagifite nibyo kandi cyane reka mpite imboneraho no gutumira abarimo batureba cyangwa se abazumva cyangwa bagakurikira kino kiganiro mfite igitaramo nakise isoko y'ububyutse iryo jambo ndibuka naryo ryaje muri 2020 urumva amaze gukora iyo ndirimbo hahise haza urumva nakomeje kubaho ngaho mahaza isoko y'ububyutse nkibaza isoko y'ububyutse urumva mbere najyaga mpumekerwamo n'izo ndirimbo nagiye nandika ariko noneho iyo ngiyo isoko y'ububyutse iryo jambo ndabyibuka ntabwo nari ndi kuririmba indirimbo z'Imana icyo gihe isoko y'ububyutse izoya ntabwo nari ndi kuririmba indirimbo ya Kamaliza nari ndi kuririmba indirimbo ya Kamaliza nari nase icyo gihe ntabwo nari ndi mu masengesho ndi kwigendera ndibuka nari ndi hari ku gisimenti kwa Rwahama niho nari ndi ndangije ndi kugenda mu muhanda ndi kuririmba indirimbo ya Kamaliza ivuyeho numva nyine numva muri gihe numva ibintu birahindutse nyine numva sinzi uko mbaye ndangije hahita haza iryo jambo isoko y'ububyutse ngenda nditekerezaho navuye hano imbere hari inzu hano kwa Rwahama bari iriya nzu yo kwa Rwahama bavuguruye navuye ndi kwitekereza kugira ngeze imbere hano hantu bacuruza amakekayeri kwitekereza kuri iryo jambo isoko y'ububyutse naje no kugerageza kugira ngo nyihimbemo indirimbo iryo jambo ndihimbemo indirimbo biranga pe nkajya nkurura amagambo nanayateranya bikanga ntibihunga ndangije ubwo nyine ndaposha ndabyihorera haza gucaho igihe kugeza uyu munsi 2021 ryaragarutse iryo jambo 2023 nshaka hari indirimbo nari mfite ndashaka gukora ntuza video yayo biranga ariko nkumva ntago ari ngombwa ko mbikoramo iryo jambo yuko ariryo nakoramo indirimbo iyo ndirimbo nashaka kuyandika nyikore mu ubwo buryo biranga nabyo byanze rero ndavuga nti bisi byanjye noneho ejo bundi mu kwezi kwa 12/2023 nibwo jambo isoko ryubyutse ryagarutse muri jyewe rikomeza riza cyane cyane nyine rimpata rimpata ndangije ndavuga nti rero isoko ryubyutse nta kindi kintu nabona nakora muri ibyo sibyo reka mbikore gutya mbiteguremo igitaramo kibisoko y'ububyutse ariko yo kumurikira abantu indirimbo mfite zizajya kuri album nise inzira igihumbi cyo yise inzira igihumbi ni indirimbo irimo iza urumva iyo ndirimbo irimo ubuhamya bwishi iyo ndirimbo irimo ubuhamya bwishi itanyita inzira igihumbi ni nayo izabigize iyo album kuki si iyo ndirimbo yaje inzira igihumbi byaje bite ndibuka hari abantu twakundaga kugendana bari inshuti zanjye nyine dore noneho mu kugendana tukajya tugenda duhana amayide nyine tuganira kuko urumva twaragendanaga ariko akenshi twagendanaga mu bikorwa byo gusenga noneho mu bikorwa byo gusenga tukajya twicara tukibaza se ubundi Imana ni gute yakora ibintu kugira ngo buri muntu wese yakire kubohoka sibyo ariko twajya tuganira tukavuga ati nyamara Imana ibifite uburyo igenzamo ibintu twebwe tutazi then noneho ni naho inspiration yavuye ndanandika indirimbo yita inzira igihumbi ariko kugira ngo ize urumva ya magambo twagenda tuganira hari igihe cyagiraga urumva sinabyita nk'inzozi cyangwa se sinzi ukuntu byagendaga nkumva byagarutse nijoro nkumva ndi kuririmba iyo karasi iyo ndirimbo nkumva ndi kuyiririmba ndangije nakumva ndi kuyiririmba urumva mu buryo bw'ubuhanzi ndaragiragizaga kugira ngo nongere guteranya amagambo nze kubihuza neza numve yuko biza gucamo message wenda nimba ndi butange message y'ibyo y'icyo gikorwa iyo inspiration kugira ngo ize kumvikana neza ese buriya babanza nkanyuramo gatoya nkayiririmbaho inzira igihumbi nkaririmba karasi yayo kugira ngo uhenda n'uwabyumva yumve impamvu intuza album ishaka kuzarocinga mu gihe kizaza izaba yitwa inzira igihumbi inzira igihumbi ntizizashira iyawe itabonetse
kandi niyo zashira imana ifite ubundi buryo ifite ubundi buryo kuko ishobora byose humura ntiburu kwigenza inzira igihumbi ntizizashira iyawe itabonetse kandi niyo zashira imana ifite ubundi buryo ifite ubundi buryo kuko ishobora byose ati fite ubundi buryo kuko ishobora byose uri kwitegurira abakunzi bawe igitaramo cyangwa se igitaramo wise isoko y'ububyutse iki gitaramo kimeze gite inspiration yacyo yajite niye ntego wifuza cyane ko ijambo riboneka muri Yesaya ibice 63 mu rwaho wa mbere ngo byukura bagirane sibyo abantu beshi muri no miss bari mu gahuge urumva isi twaye abantu kandi niko kuri ubuzima buragoye kugira ngo uzabihuze no gusenga bikagora abantu beshi sibyo niyo mpamvu rero ni niyo ntego urumva ntabwo nzaba ndi genyine indirimbo nzaririmba ntabwo ari genyine uzaririmba sinange genyine uzakora mu murimo harimo abantu beshi dufatanyije gukora uyu murimo tuzakorana mu uwo murimo rero icyo nifuza intego yange nyamukuru nuko abantu bakongera bakumva Imana bundi bushya muri bo bakongera bakanyoterwa n'ibihe byo gusenga kugira ngo begere Imana kurusha uko bari bayegereye bayegereho cyane bagira inyota yo gusenga bagira inyota yo kwegera Imana cyane iyo niyo ntego ya mbere nyamukuru ikindi no kumurikira abantu ibyo nkora indirimbo mfite kugira ngo bumve message zirimo deni noneho nyuma habe habamo kushyigikira kugira ngo inotara cyangwa se ino mpano mfite cyangwa se ubuhanzi bukomeze kuko ntabwo nifuza kuririmba ngo ngarukire hano gusa nshaka kuririmba nkakomeza ku buryo ubutumwa bwiza buzagera kure cyane ngewe aho ntabasha kugera ko buzahagira kuko ngewe nshobora kuba ngeze hano uyu munsi ariko indirimbo nakoze ikazagenda ikagera kure cyane harinze aho giye nashobora kugera abandi bade muzafatanya harimo umuhanzi bita Inosa cyangwa se biva muri uyu mwuga akabamo korali Kinyinya akabamo n'umuhanzi wo kwitorero ryacu bita Egeni sinzi akaza kubamo nabigisha nabo ngabo kuko amasaha azaba ari makeya kandi umuntu agomba kwisanzura ndumva ari abo ngabo tuzakoresha ari abo tuzakorana gira ubutumwa ubagenera ugirane n'abakunzi bawe bakunda ibihangano byawe tugana ku musozi icya mbere kubabwira ko mbakunda ababwira ngo bazaze bitabire icyo gitaramo kizaba igitaramo cyiza kizaba igitaramo kirimo Imana kirimo umwuka wera kirimo guhembuka mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri ntihazabura abahembukira hazaba ari igitaramo ndumva Imana ishobora kuzakoramo imirimo abarwayi bashobora gukiriramo ni byinshi cyane Imana ishobora gukoreramo kizaba ari igitaramo cyiza rero ndabararikira kuzaza mwese muzaze dusenge muzaze twumve Imana hazaba harimo ubuhamya ubuntanze ni butoya nshobora kuzagira akanya ko kuvugaho ubuhamya ho gatoya mu ncamakeya wenda bitewe n'umwanya nshobora kuzatanga ubuhamya kizaba ari igitaramo cyiza rero ndabashishikariza kuzaza aho uri nukorwaho n'umwuka wera n'ukuri kose uzitabire kandi ibintu bizagenda neza ikindi icyo nababwira urumva izi ndirimbo ndazifite nibyo ariko ziba no kuri YouTube channel nitwa Vales Bazi aho mwajya kuzishaka hose mwanditse Vales Bazi cyangwa se wandike inzira igihumbi by Vales Bazi bari tuzibona ku murongo ziraza zose nta kibazo Imana iduhanisha Uwiteka Mana nziza Mana y'ukuri Mana y'ukundo Mana y'imbabazi wera kandi ukabugira ubuntu twongeye kugushimira ko banye natwe muri iki kiganiro ni byiza rwose banye natwe kandi wabishigikiye Mana ikomeye wowe uri mu ruhande rwacu turagushimiye cyane yuko banye natwe turakwinginze rero kugira ngo imitima y'abantu bumvishe iki kiganiro uyihe guhembuka databuja mwiza ndakwinginga kugira ngo kubwa byose utubere Imana kandi ndabubere Imana murengezi muzima mu nzira zirenga igihumbi ufite
ndakwinginga kugira ngo iyo iyabo data iyo umuntu wari wihebye murengeze muzima uyimuhe kugira ngo ngire guhemburwa nawe yongere kubona kugira neza kwawe kubizina ikomeye rya Yesu ariko nkwinginze kugira ngo rero data ukomeze gufasha gusenga rwawe yagurira amarembo komeze kuyishyigikira muri byose data ugibera Imana ugibera umurengezi ariko nsengera uno mukozi wa murengezi muzima kugira ngo ubwo amutunze mikoro kugira ngo ajye yitunga abandi ndakwinze kugira ngo umufashe kandi amavuta yawe mubeho igitinyiro gikundo cya data bimugote uherero n'iteka ryose mana ukomeze kumushyigikira ukomeze kubana nawe ukomeze kumwagurira intambwe data nkuko wazaguriye ya bese abariko nawe umugirira kuguru uyu munsi ndagushimiye ko tugira ikiganiro cyiza uwiteka wabaye mu ruhande rwacu ukomeje kudufasha twese kandi ufashe n'abakomeje kureba kino kiganiro kugira ngo ukomeze guhugura imitima yawe kubwa Kristo Yesu byose kandi sabye nizeye amen. Amen, amen. Turabashimiye cyane rero turabifuza kuzatabira igitaramo cy'uyu muhanzi azaba ari kumwe na Korali Mukunda bita Korali Kinyinya ndetse azaba ari kumwe n'abakozi b'Imana barimo biva muri uyu mwuga ndetse na Eugenie anizera ko muzarushaho kugubwa neza ndetse no kuryoherwa cyane n'iby'Imana izaba yabateguriye. Bye bye.